Ndagira ngo unyemerere mubanze mutange amashyi menshi cyane, twongere tumushimire Jean Paul. Yes. Reka muri uyu mwanya wongere wakire undi. Abantu muri hanze, today it's a day, hagiye gushya. Munyemerere rero twakire wa muntu mwahoze munsaba, Kanyombya. Ndamwakira ari uko numvise amashyi yanyu. Yes, mureke twakire umunyarwenya, umurijeni, umunyarwenya wa mbere. Ndagusohora, urasohoka. Yes, amashyi menshi, twakire Kanyombya, Kanyombya. Yes. Yes. Da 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 da. Mayapana, Ata pembe, Bandi tumwana tumese, ayo dunia. Nana, nani ya mama. Tomi kapasi na Pia naya kujoyo sasa. Mapasa Como ya faki Leo tiwapi Mapasa Como ya faki Leo tiwapi. Yes. Yabo mwana tangu mususuri ondeko ije Ndipo mwana tutamurike nyamubitanganayo Nairobi Mombasa Nakuru Kisumu Oyemani Harambee Harambee wada. Harambee, Nairobi. Mpira. Nairobi. Yeah. Yes, DJ. Ndashima umugore wanjye atumye numva imiriro myinshi. Ni ukuvuga ngo munshakire firigo aho iri, nangwa munshakire imodoka ifite essuie-glace, kuko natoshye, arantoheje. Ariko nanjye ndamutosa. Aha abatoha rero mutohe. Reka rero tubanze, ibintu twakoze byari introduction, turebe amasengesho twasenga. Dusengere ababyeyi bose bafite abagabo bitwa abagore. Toka Satani kwa jina la Yesu. Mugore mwiza, haleluya. Amen, baby. Yego. Urakoze pasiteri w'umugore. Urakoze nawe. Haleluya. Amen, baby. Haleluya. Amen. Ndagukunda. I love you too. Wishe amasengesho. Hello. Bivuga ngo rero niba umugabo ahembwe, nyura mu kabare. Yesu ashimwe. Amen, baby. Nugerayo ugure brochette nyinshi, ugure n'inzoga, nusohoka bagukubite. Haleluya, haleluya. Amen, baby. Haleluya. Amen. Umugore naguca inyuma wishime, nuza ujye inyuma y'umuryango, imvura igwa ikunyagire, urire amaraso nk'ay'inguge, unyagirwe ipantaro, ejo ntuzajye mu kazi. Nugera mu kazi utoshye bakwirukane. Haleluya. Amen, baby. Haleluya. Amen, baby. Nica inyuma umugabo wawe, uzarwara imitezi ikwice, Imana ntizakwakire. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen, baby. Mana, nawe ufite umumarayika ucunga umuryango, uwo nahagera umubwire ku manyoko, subirayo wagicucuwe, urwara imitezi, ntabwo wanyuze kuri farumasi. Haleluya. Amen, baby. Amen. Niba bagukubise ukuka amenyo yose n'ay'amabwene. Nk'ay'akanyombya. Oya, haleluya. Nk'ayawe. Pasiteri kazi, urakoze cyane. Abana namwe nimubone papa yasinze, niba munyara mu kadobo agasinzira, musuke mu maso kuko yabarajije inzara. Haleluya. Abana namwe, ayi, muvuze impundu. Ariko hano abantu bazi kuvuza impundu? Ayi, motherfucker, ntabwo muzi kuvuza impundu. Sister fucker, friend fucker, na mwarimu fucker ko atazi kwigisha abana. Okay, basi dukomeze rero amasengero tugira ngo dusoze, kugira ngo nshobore guhemba umugore wanjye. Niba ugiye muri salon, bakukorere neza, uvanemo ingofero, uvaneho ubwanwa, kandi uhembe umugore wawe, muzasangire mu rugo. Ntuzamuhende ibiryo, azarya abyibuhe, atumbe atumbagane, yibagirwe icyamuvanye iwabo. Yego. Kandi mugore mwiza, nubonye umugabo akize akaba afite amafaranga aguha, uzajya umugabura ku isoko, kandi usigarize mu rugo iwanyu so na nyoko. Nibajya kurya, barye brochette zirimo amahwa. Haleluya. So arye brochette irimo amahwa zimuhagame. Abazi gukora rero umuti turahari, tumunyare mu kanwa. Haleluya. Madamu, ngwino wicarana, yicara, zana iyo ntebe, icara. Cya kindi kiri he? Cya kigoryi ngo ni manager kiri he? Cyitwa nde harya? Aruberi, Tereze, Marigarita, zana ya ntebe, motherfucker ye. Umva madamu, agakiza k'Imana uzakagendana. Yego. Burya rero twibagiwe gusengera abarozi. Abarozi muzahorana amaganya iwanyu, kandi nimujya kurya ku isahani murya amabyi, muragakwitwa n'inkuba. Abana banyu nibagira inyota, mubahe inkari banywe, inkari yitwa isakare, kandi muzahora n'icyo bita urupfu iwanyu, umwaku, umugisha mubi, imodoka izakugonge buri munsi, ube ikimuga. Urakoze, abo ni abarozi. Haleluya. Amen, baby. Amen, chérie. Amen, mukunzi wanjye. None rero njyewe ntabwo meze nk'abandi bagabo, ntabwo nzakwicisha inzara, ntabwo bishoboka. Wife fucker. Motherfucker. Urakoze cyane. Kanyoko. Haleluya, amena. Ka mama. Kanyoko. Nawe kanyoko. Akasu. Amahoro make. Ubu rero amafaranga nahembwe, ugomba kujya urya ukabyibuha nk'uko nabivuze, ukarya neza. Dore ukuntu umeze, nishyize mu maboko y'Imana. Mbwira abagabo bose, nimuhaha muzajye murongo, ariko munyure ahantu muhahire abagabo, abagore. Naguhahiye ndakaroga, naguhahiye, walayi walayi, warasudini, icyo naguhahiye ni amabyi. Tuyasangire. Nta kibazo. Akaranze. Uzana agasahani, ndayafite, nariye cyane. Reka turebere hamwe rero uko twabana neza. Data bukwe ntabwo yakumpereye ubuntu. Ku buriri ni sawa, usibye imisuzi yawe. Burya imfura na se urasura cyane, kandi ni kubera amafaranga y'umushahara wanjye. Umurengwe. Utarengwa se ninde? Nkora muri sosiyete. Ariko ufite akantu. Urambeshya wa Ufite gasaza. amatsiko mabi cyane. Nta kintu ufite. Nta Nta kintu ufite. Nta kintu ufite. Nimugoroba, nijoro. Usibye ka Nijoro kandi. ntabwo twararanye. Usibye ka kandi Wa konyine. musenzi we. Usibye ka kandi. Burya se wanyongaga ibiki? Ayiwe we. Wari urwaye inzoka? Urambeshyeye. Ariko mu nda hakuryaga. Sha, ni ubugari nari nariye. Ngiye kubona umuntu urigaraguye ku buriri ngo haro, wagiraga ibiki se biriya? Ntuzongere, ibyo bintu ni bibi. Ayiwe, nari mpfuye. Vuga uti Sheri, ayi. wamaye. Boroga basi, nangwa ubuze impundu. Aha. Cya gihungu turera kirihe? Reka mereze ka kandi. Urarya nk'utazabaho. Ntuzapfe ejo. Nta kibazo, nupfa nzashyingura. Urashaka isanduka ya make? Aha data se. Ugira amenyo? Nariye mu kabare no muri Ibyo resitora. bihanga byawe warisha iki? Ibihanga unsomera iki nijoro? Alo. Kariya karimi kwawe uzana kameze nk'ak'inzoka, ushaka iki? Yewe we, uzi ko uri kwitamaza rya wowe karya umuriro we, uwo ni umushahara wanjye. Karya impiri. Yeee, nangwa urya isana nawe, akira kandi. Karya isatura. Urya isazi nawe. Yewe, imbeba ni iraryoha. Niko, cya gihugu kiri he? Nakibonye. Wa muhungu ari he? Gafishi ari gafi, haguruka. Iki cyana cy'imbwa nacyo kirya umushahara wanjye. Harya uyu nguyu ngo avuka iwanyu? Ngo ni umuhungu wa musaza wawe. Ngwino hano ku manyoko. Mwisenge neza rwose. Kiwerewe. Ndebera. Iki ni kiwerewe. Icara hasi, icara hasi wabandiwe, icaraho. Oya, ntabwo njya ngira amangumbi. Urashaka kunkubita? Icara hasi. Urarya hano, urarya hano kuzuza toilette. Sinzongere gusanga imibyindi muri toilette, urumva? Wa gicucu, motherfucker, aranya, aranya, aranya kurusha umudamu wanjye. Wowe Urituma. wamugaburiye. Umudamu wanjye arituma, akituma make, akituma nihuza amahurunguru. Wowe urituma ikintu cy'icyuto, bite byawe? Ntuzongere. Akira, akira, urye uhage, ariko uzitondere ya toilette, urumva? Urumva? Sawa, mpereze iyo mikoro, muhereze yishyire imbere y'abantu bamumenye, ngo abantu barera abana b'abantu bakarya ibiryo by'abandi. Ariko musaza, isoko icyo atakurera akaba yarakohereje hano. Minerval ni njyewe, kurya ni njyewe, kwituma ni wowe. What the meaning? Ariko ngo wabanye na papa cyane, buriya ngo nawe ngo waranyaga. None ugiye kumubwira aze kwituma iwanjye, azitume. Ufite aho wabikomoye nawe. Urakoze. Siko ngo yaranyaga, siko uramuzi? Data. Uzabimenya, hari igihe tuzakugaburira uburozi hano ukagenda nabi. What the fuck? Akira, urumva? Ibi urabizi? Ni agapfunyika k'uburozi. Ubu ni ubugari ku manyoko. Ari fungura, fungura se. Ayo ni amafunguro meza, ntabwo nshobora kwima umwana ndi kurera. Fungura byose. Fungura, fungura, ariko mwuka byaramo. Ariko se urawurya nta mboga? Iyi delivery yaturutse i Kabuga ariko. Fungura nta mboga, amafaranga yabaye make. Nyoko wanyu yayajyanye, nabonye mu mufuka wanjye yatwa. Reka nguhere uburisho. Dusangire ariko, dusangire. Oya. Banza ushire mu gihanga. Banza urye. Comeka mu gihanga. Akira sasa. Kandi wa mwana we. Urishe umuneke. Ubugari n'umuneke koko. Jya gahambirwa, kula, irya, fata umuneke, fata umuneke urye. Ah, ageze urye gake usigire, erega imfura na se birangana. Inka ni iya. Irya, irya, irya uburisho. Ni iki ngiki, we irya ubugari. Nzabwira papa kunyica kundoga. Barogesha ubugari. Asubiye iwanyu, uhazi. Urahazi. Nawe nyereka urugero, banza urashaka urishe. kundenza akaguru. Irya, irya. Bamuha iki? Yakoze he? Yahinze he? Urambaririza. Aho yahinze ahasibe. Yewe, waneye mu isambu usuzana ifumbire. Irya. Njye nzabibwira mama. Irya, nibikwica turajyana seyashika. Ntabwo uzi aho ibitaro biba. Nzabwira mama, nzabwira Nubona mama. bikomeye nabi, baragukorera operasiyo, nta kindi. Ese kuba ushaka kunyica? Babage bavane mu bugari n'umuneke. Ase wabaye ikishu? N'ibishishwa biri. Wabaye ikishu? Akira undi muneke. Kubanza nyoko yawe wibye. Akira undi muneke, akira we, akira. Nawe uri kumbaga, nzabwira mama. Uzamubwire mama wawe se ndamurongora. Ngiye kubutanga, ngiye kubutanga. Irya, zana uwo muneke, urahazi. Ese ko ugiye kuwurya? Ugaburira umwijusi murarwana. Bararwana. Akira, akira n'ubugari. Oya, nta we, irya ubugari, nurwara ndakujyana seyashika. Ese ko uri kwikundira imineke gusa Erega ukabata ku ubugari? bitaro bakeneye abarwayi. Ariko ese kuki utagiye? Okay, ba reka nirire umuneke, ninjye wabihashisha. Werisha umuneke. No, akira n'ubugari. Irya sha. Ese ndarya ubugari njyenyine? Umaze gukura, urakora nabi. Ndarya ubugari njyenyine? Shaka ko tugera kwa muganga. Reka mburye, reka mburye, reka mburye, reka mburye. Akira, akira. Gerageza, gerageza. Uzi ko igihanga cyicapye hano? None? Igihanga gisigayeho. Niba ari Afurika nshushanyijeho, ntuzongere kwiga geography. Ehe. Hasi wabonye ubugari buri sosi koko. Mubwire siba hano. Genda, genda, subira wari uri. Genda, genda, toka, toka. DJ. Hanyuma murakoze cyane, reka dukomeze, turacyakomeza, ntimuruhe. Hanyuma mu mwanya turacyakomeza iyo bita comedy. Abantu b'abakomediye baransetsa disi. Hari igihe tujya muri Gen-Z nkabareba, umwe ngo ni gita, ngo gripo, what the meaning gripo, what the meaning yo gripo. Ibintu rero mukunda ibigoryi. Kenisi yarabivuze, aravuga ngo biriya bigoryi, ngo ibigoryi bishimisha bitunzwe n'ubugoryi bwabyo. Don't gutuka umuntu ngo ni ikigoryi, kereka ugomba gutukwa ni umuntu wayobye, wayobejwe n'ibiyobyabwenge, wayobejwe no gusambana, agatwara inda z'ubuyobe. Uwo nguwo tuzumvikana nabi. Ariko kubona umuntu yitunze, aririmba, azana komedi, ukavuga ngo ni ikigoryi, ukabona umuntu yambaye dread ngo dore cya cyohe, cya kigoryi. Wowe se ko wambaye ikariso kandi udafura, what the meaning? Wambaye ikariso, wajya gukuramo ikariso ukabona hano ku musitari hariho amabyi, uriheha, ntabwo uzi gukoresha amazi n'isabune. Bavandimwe, kujya muri toilette ugomba kuba ufite isabune. Naho ibintu by'abana mugomba kubigisha, ukamubwira igihe yambaye ikabutura akakora icyo bita isuku, akiyoza mu munyo, agakoresha iki? Isabune. None se hano ni hano se ni mu kanwa? Haca nibyo bana, mugomba kujya mujya muri toilette mujyanye amazi, mukabwira papa na mama, mufate isabune muyiduhe n'amazi kugira ngo tujye dute mu nnyo direct, kugira ngo utazagaragara ikabutura yumeho utubye. Pfa, njye Igisheshe. Byambayeho kuva kera. Turacyakomeza rero. Vanamo uyu mwenda, nicyo cyakuzanye. Umugore w'inzobe, ariko inzobe iryama idakarabye. Uzi ko nijoro wankubise agahuyu, wanukiye, numva uranutse. Ndavuga se uyu mugore namuvanye iwabo kugira ngo aze kunukira? Ngaho gira, kandi uzajya woga hagati y'amabere, uzajya ukaraba hagati y'amabere, haba hari ibyuya bibi. Yewe, umugore mwiza agufata neza koko, amfashe nk'urwagwa rw'abashyitsi. Yego ye, nimumukomere amashyi cyangwa mumukubite, ibintu ni bidehe, cyangwa mumukubite. Vanamo ipantaro, vanamo ipantaro. Vanamo ipantaro nangwa nawe nguvanemo ikariso. Ehe, karabaye. Bikwaye, karabaye nanone we, karabaye mu ijuru. Ahaha, reka niyambare inkweto. Aha, vana amasogisi se. Ariko umwana wamusize nagwa mu ziko ndakubagira ibisiga. Aho kugira ngo uzane umwana tujye muri show ukamusiga. Uzi ko nta mukozi dufite? Nujya kuryama ndaguha amabere ya nyoko sha. Urayonka. Shyiraho ngaho. Amasogisi yitwa sandare. Mu mwanya rero DJ we, nubwo nagututse ntubabare. Iyo. Ubundi usanzwe uri ikigoryi, nta muntu urimo. Ndishima nawe ukishima, ubu se mbabaye nawe wababara? Ubu se nk'ubu ngubu njye sinari nabona n'umuntu umeze nkamwe. Ubu rero ngo wakunze umugore, ngo naragukunze, gitifu yavuze ngo mu bibi ni ibyiza ngo tuzabana. Kandi abagore aguta hakiri kare, umugabo akajya kwisambanira akaguta nawe. Ariko urukundo rwanyu, ubu se bagiye kugushyingura, bagiye kunshyingura twaryana. Hari uwigeze ajyana n'undi ngo mwarakundanye imbere ya gitifu? Nzaba ndeba niba hari uzadumbukira rusororo ngo asange mugenzi we mwirimbi. Mujya mubeshya ngo ndabyemeye, mu biryo tuzadusangira, mu kababaro n'agahinda ngo ndabyemeje, ngo niba babaye nanjye ngo nzababara, niba apfuye nawe uzapfa. Urabeshya. Nta kababaro karenze gupfa. Kandi bamushyira mu irimbi ngo aragiye we, ngo aragiye aranaye, abambuze barambonye we, yewe we, murabahatari mwebwe. Ibyo ari byose, naramuka apfuye akagenda, azajyana akababaro n'agahinda ke, ubundi tuzagusamira hejuru. Abagabo turahari. None se umuntu yapfa ari umujene agasiga umujene, hanyuma ngo turamureka? Turakurongora mpaka ubuze umwuka. Niba yarabuze umwuka, yaraguhaye amahoro, turakubuza amahoro. None se waba ushonje bagasiga ibiryo hariya ukabireba utabikozemo? Ni ukuvuga ngo rero abigendeye bakaba basize abakobwa bakasiga abagore, bamenye ko natwe duhari kandi mwemerewe. Umuntu upfuje umugabo yemerewe gushaka undi mu buryo mwabanye mu mahoro. Urabyumva wowe? Urabyumva? Uzanshake nkwereke, nkubaze nkwereke ibisigo ukuntu bigenda nakonona. Aha turacyakomeza. Imyenda yanjye nitakara uraburishya. Kuramo iyi, kuramo. Kuramo. Irambangamiye. Kuramo. Okay basi. Kanyombya. Uwo ninde? Utaragenda, uretse gato nkubaze. Uwo ninde? Ni njyewe umuhungu wawe. Nshaka kukubaza. Urabona usheshe akanguhe? U Rwanda rufite uturere tungahe? U Rwanda rufite uturere tungahe? Ntabwo nabaye mu birere. Ndi kuvuga uturere. Uravuga ubugari se. Okay, noneho reka Amaze dusome. kwangatwa. Yego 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 mwana wanjye. Yego oh. Amashyi amashyi. Uyu ni iwacu. DJ we shyiraho. DJ bazamurire bakabyine bakavibinge. Ngaho amura. Ngaho. Oye. Aha. Hanyuma icyo nashaka kubaza. Yego, komeza ubaze. Noneho ni ikibazo cya nyuma dusoza. Usoza iki? Niwe watangiza ibirori. Toka na weye. Turi seri. Umva Kanyombya, turi seri. Urabona uri umuntu mukuru twakuze tukubona. Ntabwo ndi umukuru ugakuriza inyo ku nzembe. Wa musenzi we. Noneho. Ndashaka kugira ngo urabona aba bantu, hari abantu bagukunda. Abantu biki bari he? Ntabwo mbona. Barahari ngaba. Baragukunda, bamwe baravuga ati dushaka Barankunda kuzabona se ndi Kanyombya. umugore wawe waca kerere. Baravuga Waca ngo- kerere. Jya ubanza wumve. Ntabwo numva. Ese wabaye ute? Nabaye iki nabisebe ndwaye. Ese shu. Shushu se ndyurisha amashu. Okay. Ndagira ngo aba bantu urabona Wagira ngo iki? baragukunda, mbabariro bagira. Hari uwagusabye gukora disikuru hano? Bagira inama, bagira inama. Inama mbagira inama se ndabarera ndabayobora. Se wababyaye. Mbyara se wabyara abantu bangana gutya? Wabanyuza he? Ababyara mufite kubyara. Ye babyeyi baragowe. Inama urazibimye kandi. Wabyara ibihuru. Ye baba we, abantu bangana n'ibihuru bangana gutya wabyara. Genda kabyagiza amara mwivu toka we. Yesu mama. Kiwerewere Yesu arabyara. Yesu. Hari umugore Yesu yigeze. Yesu. Ninde wigeze kubona Yesu anyara? Anyara. Ariko yajyaga kuri toilette. Wigeze yagiye kuri toilette yahe? Yagiye mu bihuru. Burya se yajya gusenga asiga intumwa ze yaragiye anyaho yagiye. Ariko ubundi Yesu ariho. Reka nkubwire mu Rwanda birabujijwe kunya mu bihuru. Wasekaga abantu ngo Kwangije ibidukikije birabujijwe. Niba iwanyu munya mu bihuru muzatwangiza. Niba muri abanyarwanda muzashaka u Rwanda rwanyu. Nta unya mu bihuru. Ariko Kanyo. Ariko hari abandi n'abanya mu dusuperi. Nageze kwa Aimable nshaza ahantu kujya kwituma. Banyereka akantu kameze nka superi ndavuga ntabwo ninya mu biba kuri njyewe. Uzabaze nge ndasutama. Banyereza akantu k'umweru ngo ninjye nitumemo ndavuga ntabwo nituma mu bisuperi. Bariramo ndakakuroka. Kandi usa naho utiheha nawe. Reka navuze nti njyewe. Ariko nabonye amazi. Kanyo ujya wiheha? Noneho buretse se. Wiheha. Ukihehesha ibisura. Ubaze reka ngwire. Nagiye banyeretse ahantu ho kujya kwituma. Mbona akantu kameze nk'akantu k'agasorori. Ndavuga se hano kwa Aimable. Ibintu muriramo nibyo mwitumamo. Ndavuga ni mbiswa mama we ndagiye. Uzi gufurashinga se? Ngaho muramuke.